ku biganiro byafata ku mavuta amazi igendeba. Yego. Sometimes arya avuga ukuri. Yego. Usibye abanyamashyari. Nabi abintu bari byiza. Mushiki wa Nick muri City Med. Yego. Sandra. Yeah. Hey. Ninde wo kugira intege nyinshi. Eh. Hey. Nayo wahagwa. Nicyo abagabo duhuriyeho. Eh. Hey. Yego. Iyo wiyambuye isura uri mu kazi. Yego. Kiretse wiyambuye isura muri societe. Yego. Ariko ni 10 to 10 TV ndizera ko mumeze neza ni R na B ndetse na Jaja imbere yanyu murabona Kanimba Kanimba makuru meza bro abantu bari bagukumbuye barakubuze ubanza hari muri bamenya series akaza ari kenshi cyane bimeze gute muri bamenya fresh nine night akazi ko karimo ako no kutaboneka cyane aho bigeze muri bamenya urabona bihagaze gute ibintu ni sawa abantu bakomeze bayitegeze nkuko basanzwe bayikunda cyane cyane geza imeze neza turi gukora neza dushaka ibyiza amakuru ya Soleil ameze neza ko twamubuze hari muzindi nshingano aratandukanye burundu cyangwa nago mukiri kumwe muri iyi minsi bitewe n'inshingano runaka nago turi kumwe muri ino minsi kubera inshingano ariko arahari arahari nago ugikumbura gukina na Soleil muri bamenya ndabikumbura cyane Nichi Soleil yihariye yaba biju yaba ketchup ndetse nabandi batandukanye mukinyara muri bamenya bo batihariye bose bari hari kuri Soleil nichi byose nichi acting uko muhuza byose turahuza practinga n'umuntu mwiza n'ubwiza usanzwe kuri biju byose nayo ni kimwe ketchup bose tukot bose bega bamenya ni murugo na kibazo bamufitanye nta kibazo n'umuryango so mu minsi yashize honye kugaragara ikibazo cya bamenya n'umubyeyi amini cya Soleil n'umubyeyi we kuri mwebwe mwabyakiriye gute se iyo muganiriye na Soleil n'ishuti yanyu mwumva umwuka umeze gute kuri we mega imumeko ni yihe muri iyi minsi kuko hari benshi bavuze ko ahari Soleil yabaye umustari akabagirwa famille utaragira kure na ikibazo ni cya famiye ni famiye nago umuntu abazi inkomoko cyane ushobora gusibye kuyumva cyane yego ariko nacyo nabivuga kirenze so uyu munsi Novaland Hotel wayifashe yagiye ku mugaragaro binyuze kuri wowe ndetse na Loki bivuze iki kuri Kanimba nk'umukinnyi wa filme ndetse biratanga iyeshusho ki kuri filime nyarwanda muri iyi minsi kuri filime nyarwanda ku bacteur yego ni ikintu cyiza imana ibitangiye gufungura imiryango yego umuntu agera kwakuramo kiyongera kuri ayo ngo ya filime tundashishikariza abandi bantu kutwegera kuko ni ibintu dushoboye yego bland nko kuyubaka biba bigoye yego ariko nanone kwa kubaka bland ya Novaland yego nabyo biba bikomeye so bikeneye umuntu nka bland yego uza kuzamura iyo brand yego niyo mpamvu turi hano hari abantu bavuga bati bamenya tumaze kuyimenya ese nka team bamenya series muri rusange na kintu kiri mu buhisho ku buryo ki babona bamenya isoko rimwe mu cyumweru abantu bakamara icyumweru babakumbuye na kintu kindi mu bahishiye ku buryo ki bajya babona kenshi kandi bakabishimira icyo tubahishiye kiba kikiri ibanga kugira ngo bagere amatsiko yego ariko ni ibyiza gusa yego umunsi ku munsi ibyiza yego icyo tuba tubahishiye kigenda kiza nacyo bakibona ahamaze iminsi wumvikana ibintu by'amashyamba kutumvikana agusenya ibyagezweho ese muri filime ho habaho amashyamba ku buryo ki umuntu umwe yavuga ati ndabona bamenya imaze gukura reka wenda mvanemo Kanimba mvanemo Soleil mvanemo ketchup abo nimba twara bamenya irasubira inyuma ibyo bintu muri filime ho birahari ntago twe biratugeraho ngo tubigaragaze ku mugaragaro kuko dufite uko tubihandoringa ariko birahari niko mbyumva sindahura nabyo na muntu yakwa project ati Kanimba
va muri bamenya series wenda uze muri iwacu series ndaguhaga tubutse ariko bari abantu ube ubaretse kuri ubu ngubu bamenye maze kuri umuryango ego kugira ngo nkuremo nabyo bisaba ikintu gikomeye cyane gikomeye ibyo ntago nakubwira ngo sindahura n'abantu nkabo ego ariko biracyari umuryango nanjye sindumva cyankurayo so iyo ibintu nibyo biri kuvugwa muri filme nyarwanda cyangwa mu myidagaduro muri rusange abakinnyi ba filme mwitwara gute haba mu rugaro bagenga ndetse no mu muryango w'abamenya series muri rusange ni kigabo nta kindi kintu narenza kugitwaramo kigabo kugira ngo tubanze tubimenye neza uraba ubundi utaribwa ntamenya gucunga yego icyo urakize so iyo wahuye n'ikibazo nk'icyo rero yego kuko barasanzwe arahuye nacyo umenye uburyo ugitwaramo ukajyandura ingakirangira bamenya numwe mu bakinnyi ba filme ndetse n'aba producers hano mu Rwanda amaze kubaka izina kandi abamazemo igihe iyo ukorana nawe iyo umureba aho mwavanye muri bamenya series abikimeze nabi n'uyu munsi aho mugeze kuri mwebwe mamubona bibahasura ki ndetse n'izihembaraga zo gukora kugira ngo babe benshi yes nk'uyu nguyu Novaland ego nka Novaland nawe urabona ko ibyo mba nkeneye kumuha ego mba ngomba kubikora neza urumva nibyo byiza by'intangarugero akanimba mukanya gato turi muri press conference tugiye ko ufite umukunzi umukunzi wawe abasha ate gutandukanya kanimba mu buzima busanzwe na kanimba wo muri bamenya series kimwe mukundira nuko azi ko batandukanye sinzi uko abikora nyine ntagujya wisanga se wabaye wenda nka kanimba like ukabona phone call y'undi mukobwa cyangwa ukaba wenda nk'aba ex kuko maze kwamamara bakaba babakidobye icyo gihe abyitwara mate cyangwa we ubyitwara mu gute ikibi ndakirinda gute ariko cyiza ko bavuga ko duhuriraho ko abavuga ko umugabo inegenyeze ari gitsina gore yaba Dawidi yarahaguye yaba Samson yarahaguye ngende wo kugira intege nyinshi nawe wahagwa ni cy'abagabo duhuriyeho icyo kiraba ariko ibyiza no kuvamo izo ntege ukazishakamo ukazibona yego mu minsi yashize hari abantu bibasiriye abo mukina na haba biju haba ketchup banenga imyitwarire yabo bamwe yewe banabita amazina mabi harimo ajyanye wenda n'uburaya cyangwa kwitwara nabi cyane ko ari n'ababyeyi abantu nk'abo ngabo ubaha message ki cyangwa nkawe ubana nabo umunsi ku munsi haba muri filime na nyuma yaho ubifata gute nibacire birarura birabishye cyane icyambere ni ukugera umuntu ukamenya personality ye yego ariko iyo ugiye ukajajinga umuntu mutahuye nabyo ni ikibazo ni bibi cyane bije mu buzima busanzwe nk'umuntu mubana kenshi ni umuntu umeze ute mwiza umuntu uganira umuntu witonda ugira urukundo usabana yego abavuga ko yitwara nabi se babikora hehe uwo n'utamwegere ibyo aragusubije n'utamwegere ngo amenye banaganire ariko ngiye ku bwanjye turahorana nta kibi ndamubonaho ego ego kuri ketchup nawe nuko kabisa nawe nuko so bombi ni ababyeyi yes ukina filime biravuna ugukina filime uri umubyeyi bikangombwa ko wiyambura ishusho y'ububyeyi ukaba umukobwa ahandi ukaba umubyeyi nkawe nka kanimba nk'abantu mukinana ni kihe kintu uyu munsi wabasaba yaba biju yaba ketchup wenda n'abamenya timu yose muri rusange ni kihe wabasaba kugira ngo intumbero mufite n'ibyiza mumaze kugeraho mubisigasire ku byonzi iyo wiyambuye isura uri mu kazi yego keretse wiyambuye isura muri sosiyete yego ariko iyo uri mu kazi ntacyo bitwaye uri mu kazi kuko uba ufite icyo uzasobanurira n'abo bana yego tinari ndi mu kazi ndo nshaka ubuzima bwanyu niyo mpamvu mugeze hano yego ariko intumbero yo dufite niyo kugera heza hashoboka yego tumaze iminsi mu Rwanda dukina filime za drama cyane Samuse we yaravuze ati njyewe unyishyuye amafaranga na filime ziriya abantu batinya azitwa ko ari z'abantu bakuze cyane ubwo nize kuzivuga wenda mu mazina ati njyewe nazikina kibazo ndanjye sindabona uko nzisubiza nta mazina avuze filime z'urukoza soni cyangwa zigaragaramo kuryamana cyangwa gukina urukundo cyane kuri kanimba
filime nk'iyo ngiyo wakwemera kuyikina? Nabyemera. Ushingiye kuki? Amafaranga kandi sosiyete itabyemera. Namafaranga, namafaranga. Mhm. Kanimba ambwiye bati turaguha miliyoni 10 20 uze ukine ubwambure bw'abantu babureba, wabyemera? Icyo gihe twabanza twari amategeko y'igihugu tubamo. Yego. Hari igihe umuntu ntiyakora icyegutsa ku giti cyawe. Yego. Ariko ubitekereje n'igihugu kagishiramo kikabikwemerera. Mhm. Nge nabikora. Hari umuntu twafata ku mavuta na DJ Brian. Bamaze iminsi bashondana batiru nakuri gusenya iby'abandi, undi yabikomeyeho ku bwawe. Ibitekerezo byafata ku mavuta. Eh. Ni bya DJ Brian. Ubyakira ute, ubibona gute, cyangwa ubabona ute muri rusange? Ntago ngiye kuvuga ku ruhande rumwe. Yego. Ndabivugira hamwe. Mm. Kubiganiro byafata ku mavuta amazi igendeba. Yego. Sometimes ari giye avuga ukuri. Yego. Akenshi sinjya kure. Yego. Ari giye avuga ukuri. Uyu munsi turi kubona abakinnyi ba filime twahoze kwa Makacha yenda gukora film screening ya filime cyacu twa Superstar. Abantu bo muri filime muri rusange, iyo umuntu nka Makacha ageze ku kiryo cyo kuba film producer, film director, mu byakira gute, mu bifata gute nkamwe? Usibye abanyamashyari, mhm, nayo bya bintu bari byiza umuntu ateye imbere, ikiba gisigaye nuko kumushimira ku bikorwa akora. Ni byiza cyane, Imana imufashe atere imbere, bimuhire kabisa. Yego. Urwego ashaka rugereho. Usibye abakobwa mukinana muri Bamenya series, abandi ba actresses hano mu Rwanda, Kanimba ahora yifuza gukinana nabo, nabahe? Wenda muri iyi minsi hari Rufonsina, hari Muganga, hari n'abandi batandukanye, ku bwawe ni abahe ba actresses apare yabo muri Bamenya wifuza guhura nabo mugakirana ku byuvuga uti aba bantu duhuye byaba ari sawa cyane? Ntakubeshye. Yego. Kuko sindahura abo ntari kumwe. Yego. Nge nabimenya twakoranye, ariko filime zabo barazikurikirana uburyo umwe cyangwa ubundi. Rufonsi na mwakinana uko umubona wowe? Twakorana. Muganga we cyane. Hari mushiki wa Nick muri City Med, mwakinana? Mushiki wa Nick muri City Med. Yego. Sandra. Yeah. Ubona niko mbibona ariko. Kanimba gukinana n'abahungu cyangwa n'abakobwa? Ni hehe uba wumva uvuga uti ni comfortable, nta kibazo, iyi script? Ako musa murabaza kwene. Iyi script abyumva kuko hari ukuntu nka ketchup. Urugo rurimi ruragoye kurwumva, si icyo kinyarwanda sindi kucyumva. Nka ketchup. Hari ukuntu yo muri gukinana ubona yabaye bebe. Ubona uvuga uti hari ketchup. Urabizi ko byose no kuvuga ko wowe nasore mwawe mukundana. Biju nawe bikabuko. Ariko kuri Bamenya, kuri Tuko World n'abandi bo muri Bamenya series, ukabona ko mwa muri mu miguruko. Kuri Kanimba abakobwa nibo bari preferable gukinana nawe, biba bimeze gute? Urwo rurimi sindi kurwumva. Ariko waducaho kuma yanjye ntago ndi kumva. Icyo ni ikinyakora kidasobanuye. Kanimba mu myaka yashize filime n'amafaranga yarimo, uyu munsi Novaland muri kumwe hari n'abandi batandukanye, biratanga icyizere ki muri sinema nyarwanda? Biratanga yuko byose ni gake gake. Yego. Ubwo rero bitangiye kugaragara ko no muri filime dushoboye, buri umwe wese yakunyuzaho ikintu kigakunda. Yego. Yagufata. Yego. Akakwigira icyizere. Ukamuzamura nawe akakuzamura. Kanimba uyu munsi gukina filime ni akazi kari full time muri proud yako? Mukuri nago biraba. Nago ra full time. Dusoza ni he message waha abakunzi bawe, abakunzi Bamenya series, ndetse wenda nk'umuntu uba muri Bamenya series by'indani, ese bategereze Soleye cyangwa bakure ya maso? Soleil. Bamutegereze. Bamutegereze. Message waba hano. Bashobora kumutegereza muri Bamenya cyangwa mu zindi filime zizasohoka.
Ntago bawumva mukumbuye muri bamenya wowe. Cyane. Ndamukumbuye. Niki wabwira umuntu andika bamenya? Soleil agaruke cyangwa abaretse kubuza? Ari mu nshingano zindi, ntago yabuze. Ari mu zindi nshingano. Hari ikintu abantu ngeze kuko muzonda tutarasoza cyuko mutigeze mubereka ukuntu Soleil yabaye nyine ngudahari. Byaragaragaye. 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 Okay, reka tugushime rero ngira ngo waha message ya nyuma abakunzi bawe n'aba bamenya ndetse ukagira n'abantu uha ubutumwa kuri Innovaland Hotel nshyashya hano muri Kigali. Eban, hano twabonye mu rugo rero. Yego. Hotel nziza. Yego. Umuntu arebye iri nko mu nyenyeri eshatu kuzamura ndakeka. Kandi urumva ko iyo ngiyo ari hotel nziza. Yego. Irimo ibyumba byiza. Yego. Ibikoresho byose ari nk'abanyamahanga baturuka hanze cyangwa ari mu gihugu. Yego. Munyamahanga yaza karukira mu gihe ategereje ibisubizo bya COVID muri iki gihe. Yego. Cyangwa se akeneye ahantu heza ho kuba. Yego. N'ahantu heza hitaruye mu mujyi wa Kigali. Yego. Heza ni ruguru yo ku Murindi. Yego. Ku isoko ryo ku Murindi. Yego. Ukazamuka muri metero 100 n'ahantu heza. Yego. Muri service batanga harimo gutanga ibinyobwa, ibiribwa byiza biri fresh. Yego. Umuziki. Mu minsi mike hano araza gutangira ibirori. Yego. Mu minsi mike itari kure za Salen Disco. Yego. Ibindi birori byiza, hari ibyicungo by'abana. Yego. Byose birahari. Hari n'igisope. N'igisope cyiza urabyumva. Karibu yari wacu, hari abantu benshi turi gukorana. Yego. Baba star, hari igihe umuntu yaba yifuza ngo kubona Loki. Yego. Loki ukamushaka. Yego. Ni hano wajya musanga n'ahandi iwe. Kanimba urakoze cyane ku mwanya duhaye wawe, amahirwe masa mu gukora byose. Urakoze cyane. Sawa murakoze. Sawa.